nashimwe cyane muvandimwe nguhaye ikaze mu ijambo ry'Imana nkuko bisanzwe. Aha rero uri kumwe na Nambara Emmanuel. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga muri Matayo, ibice byaho ni 21 ku murongo wa 18. Hari amagambo tugiye kuganira, ariko mbere ya byose nkwifurije Noheli nziza, umwaka mushya muhire. Uyu mwaka 2026, uyu mwaka uzakubera umwaka udasanzwe ku buzima bwawe. Icyo wagezeho 2025, Imana izaguha isumbwe 2026, kandi Uwiteka Imana ishobora byose izakurinde ifunge amarembo y'abanzi bawe mu izina rya Yesu, ahubwo yugurira amarembo y'umugisha, amarembo agendwa. Imana yabwiye kure avuga ngo nzakugenda imbere ahataringaniye maringanize. Imana izakugenda imbere muri uyu mwaka 2026, ahadatunganye hatunganye, ahatameze neza Imana izahatunganye mu izina rya Yesu. Izaguha umugisha mu buryo bufatika, kandi Imana ishobora byose izanarinda amagara yawe. Uzabona umugisha ariko mu magara mazima, uzagere kuri byinshi mu magara mazima, uzatera imbere mu magara mazima, uzabona umunezero w'umuryango mu magara mazima, uzatera imbere mu mpande zose mu izina rya Yesu, mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, ndetse no mu buryo bw'umuryango ndetse n'igihugu muri rusange mu izina rya Yesu. Imana izabane nawe, kandi Imana yo mu ijuru izakurinde kandi ikurindane n'abawe. Unyemere rero tuganire amagambo y'Imana. Tugiye gusoma muri Matayo 21 ku murongo wa 18. Haravuga ngo bukeye bwaho mu gitondo kare asubira mu murwa arasonza. Uyu ninde? Ni Yesu Kristo, umwana w'Imana, nk'uko Yohana yabyanditse. Aravuga ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Uyu mwana rero yarashonje. Umwizera wese, yariza atariza, ari umukire ari umukene, atunze adatunze, ari igikomangoma ari umwami, ari umukene wo hasi, ndetse ari n'umuhanga cyane kurusha, umwizera wese ahabwe nationalite y'ijuru, ahabwe uburenganzira bw'ijuru, ahinduka umwana w'Imana. Ye kuba mu bantu b'Imana. Buriya mu bantu twese turi ku isi miliyari zigera kuri 7 n'ibindi birenga, abantu bose ku isi ni abantu b'Imana, ariko si abana b'Imana. Aha rero Yesu aracimaka, aravuga ngo umwizera wese yahawe ubushobozi bwo kuba umwana w'Imana. Uwizera uyu mwana rero, uwizera uyu mwana muri uru rugendo arasonza. Bibiliya tubwira ngo abona umutini iruhande rw'inzira, arawegera, asanga utariho imbuto, keretse ibibabi gusa. Uyu mutini wari ufite ibibabi byiza, wari utoshye, utohagiye, usa neza, ariko ngo Yesu awegere. Hano harimo inyigisho ikomeye, aho Yesu yegereye iki giti cy'umutini. Mu isi y'ibigaragara uyu mutini wari ufite ibibabi byiza, wasaga neza, ariko icyo yarawukeneyeho si ibibabi gusa, yarawukeneyeho ibibabi bitoshye ariko bifite imbuto. Ni nk'uko umuntu ashobora kukubona, akakubona muri bizinesi, akakubona uri umukire, akakubona umeze neza, akakubona wambaye neza, usa neza, cyangwa uri mu modoka nziza, cyangwa akakubona uri mu nzu nziza, ariko kwegereye agasanga muri wowe nta mbuto nzima ufite, nta rukundo rwo gukunda abakene ugira, nta rukundo rwo gukunda imfubyi ugira, nta rukundo rwo gufasha abapfakazi ugira, ndetse muri wowe nta n'umuntu n'umwe waba warateye imbere ku bwawe ngo avuge ngo runaka ibi ngezeho yabaye inzira, yabaye irembo ryo kugira ngo mbashe gutera imbere. Yesu ageze kuri iki giti rero, abona gifite amababi meza, kiratoshye, kiratohagiye, ariko ngo tibinifo kosiziminiga, ngo acyegereye gusa asanga ibyacyo ni amabiba gusa, nta mbuto namba. Bishatse kuvuga iki ibi bintu? Byashoboka ko wagaragara neza mu isi y'abantu, byagaragara ko waba utunze kandi utunganiwe rwose,
ariko mu isi y'umwuka, mu isi y'imbabazi, nta mpuhwe ugira, nta rukundo ugira, utifuriza iterambere abandi, uhora wirebaho gusa we ku giti cyawe, nta mbuto namba. Yesu yakubonye rero abona usa n'igiti cy'umutini gifite imbuto, nako gifite amababi kitagira imbuto. Ndimo ndakwifuriza 2026 muko mu bukire waba ufite ubwo aribwo bwose, ugerageze hagira umuntu uzamura, ufata ukuboko umukure mu buzima yararimo, umwinjize mu bundi buzima mu izina rya Yesu. Kuko ijambo ry'Imana riramubwira ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu. Imana ishobora byose niguha umugisha muvandimwe. Iterambere ntabwo urisengera gusa. Iyo ushaka gutera imbere urasenga, Imana ikaguha ubwiza bwayo, ariko ugahaguruka ugakora. Imana ishobora byose yaravuze ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu. Uhaguruka uko 2026 ubu umwaka wo gukora, ubu umwaka w'akazi, ubu umwaka wo gushakisha, ukore kimwe ni cyangwa ukora ikindi, ushake iburyo ndetse ibumoso, ndetse ucuruze nuhomba nucika intege. Imana ishobora byose izagushyigikira ugere kuri byinshi mu izina rya Yesu. Ariko ni ukuvuga ngo kubona yuko uvuga ngo ibintu byaranze ariko wicaye, ntabwo byakunda. Satani aguhambiriraho ugasanga uhora usabiriza. Bibiliya yivuze iki rero? Yavuze ngo abigishwa babonye icyo Yesu akoze, abigishwa babonye ukuntu Yesu avumye uyu mutini ugahita wuma, bose bafata ijambo baratangara. Ngo batangare, Yesu arababwira ati niki gitumye mutangara? Niki gitumye mwibwira yuko ibi ngibi ari igitangaza gikomeye? Arababwira ngo mwaba mufite kwizera nimwakora nk'iby'umutini gusa. Ndimo ndashaka kuvugana nawe, nuramuka ufite kwizera, ukizera hari icyo urimo ukora, ntabwo uzakora nk'iby'umutini gusa. Ndimo ndashaka kuvugana n'umusozi uri imbere yawe. Uyu musozi ukawuzenguruka ukora, ukawuzenguruka bucece hari icyo ukora, uyu musozi uzarimbuka mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuze ngo mwaba mufite kwizera. Mwebwe mufite kwizera, ijambo ry'Imana rimbwira iki? Iyo ufite kwizera ukoreshwa ibirenze imitekerereze y'abana b'abantu. Uwiteka nahimbazwe cyane. Iyo depota soki eneva, iyo ufite kwizera ukoreshwa ibirenze imitekerereze yacu. Ijambo ry'Imana riramubwira ngo Imana yahagararanye na Mose ku nyanja itukura. Imana ibwira Mose ngo niki gitumye undirira? Niki gitumye ucikira intege imbere y'abapagane? Niki gitumye ucikira intege imbere y'abakurwanya? Niki gitumye ucikira intege imbere y'abifuza kurimbuka? Niki gitumye ucikira intege imbere y'abatakwifuriza ubuzima? Imana iramubwira ngo haguruka, ufate inkoni yawe, wegere ikibazo, wegere inyanja. Ndimo ndashaka kuvugana nawe inshuti yanjye, witenebukira imbere y'abakurwanya, witenebukira imbere y'abakwifuriza gupfa, witenebukira imbere y'abakwifuriza inabi. Ndimo ndashaka kuvugana nawe, izere ishobora byose, Imana ikongerera imbaraga, ariko uhanga amaso ibikurwanya. Wicogorera imbere y'imbaraga z'umwijima, wicogorera imbere y'imbaraga za Satani, wicogorera imbere y'abifuza ko wazimira mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibwira Mose ngo niki gitumye ucogora? Niki gitumye urira? Niki gitumye uri mutaka? Ndimo ndavuga ngo ufate inkoni yawe, wegera amazi, urambura ukuboko kwawe hejuru y'inyanja. Inyanja iracikamo kabiri. Witinya iyi nyanja, yegere nikorera igitangaza. Imana irashaka guhagarana nawe 2026, ariko egera amazi, egera inyanja. Izere ishobora byose, ntizakora nk'iby'umutini gusa. Imana izagukoresha iby'imbaraga, Imana izagukoresha iby'ububasha, Imana izakwinjiza mu mbaraga z'akataraboneka, Imana izakwinjiza mu mavuta
adasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Bibiliya iravuga ngo rero Imana yabwiye umukozi w'Imana Yosuwa mwene Nuni, iramubwira ngo yewe Yosuwa we, ndabizi ko abantu batakwemera, ndabizi ko abatware batakwemera, ndabizi ko abo mugendana batakwemera, ndabizi ko abo mukorana batakwemera, ariko uyu munsi wa none bambwirire biyeze, kuko dotaya sivinigra, ejo nzakora igitangaza hagati muri mwe. Nubwo ubona Yorodani yuzuye yasendereye ndetse amazi yayo yarenze inkombe, icyo ejo nzakora igitangaza hagati muri mwebwe. Icyo nakubwira gusa ni kimwe, ngiye gutangira kugendana nawe. Imana igendane nawe 2026, ibitakundaga bikunde. Imana igendane nawe 2026, ibyo utarotaga ubirote. Imana igendane nawe 2026, inzozi zawe zaguke. Imana igendane nawe 2026, uhinduka umwaka w'umugisha, uhinduka umwaka w'intsinzi, uhinduka umwaka wo kugera kuri byinshi, uhinduka umwaka udasanzwe wo kurengerwa inyegamo mu izina rya Yesu Kristo. Amagara ahinduke mazima, ubashe gutera imbere, ubashe kugera kuri byinshi, ubashe gutunga byinshi, ubashe kurinda byinshi mu izina rya Yesu Kristo. Kuko kw'Imana kubane nawe nshuti yanjye. Imana ishobora byose ibane nawe nk'uko yabanye n'abatubanjije. Bibiliya iravuze ngo, Yesu aravuga ngo ufite kwizera guto cyane kungana n'akabuto ka sinapi, wabwira uyu musozi ugashinguka ugatabwa mu nyanja. Yewe wa musozi w'ubukene we, wibwira yuko uri iki imbere y'umugaragu w'Imana? Yewe wa nzara we, wibwira ko uri iki imbere y'umugaragu w'Imana? Ijambo ravuze ngo wabwira uyu musozi ugashinguka ugatabwa mu nyanja. Niki cyahagarara imbere yawe ufite kwizera? Imana ishobora byose. Mu kuboko kw'Imana harimo ububasha n'imbaraga bituma nta kintu na kimwe cyabasha kuyinanira. Imana ishobora byose nikugenderere, ishobora byose ibane nawe. Kuko kwiza kw'Imana kukugote, icyubahiro cy'Imana kigutwikire mu izina rya Yesu.